kuko wabamuhemukiye cyangwa se n'umugabo we ese uyu mugabo wa wumva ko Mutesi agiye gushaka undi mugabo wa gatatu ngo mbimenye ariko ntago nzi ubusabane afitanye na Mutesi Mutesi ni umustari Mutesi arazwi kuba yakurana ikiganiro nawe biterwa n'ibyo bashaka kujya kuvuga sibyo ni uburenganzira bwe ntabwo Junior yashyizemo ikiziriko Mutesi ngo baganire mugabo adahari uwo muntu abafite umwuka w'amacakubiri kuko nta buhanuzi na bumwe ushobora guha umugabo ntubuha umugore nta n'ubuhanuzi ushobora guha umugore we kubuha umugabo abo ngabo rero babamo umwuka wo gusenya uwo ni umwuka wo gusenya navuga ngo abo byabayeho mwihangane abo bitaragira mube maso baye ari ubuhanuzi bwa Mutesi yazanye hano yabarakoze amakosa yabarakoze amakosa nabwo kandi bibaye ari ibyo Mutesi n'ubundi bigomba kuzaba bigomba kuza ahubwo wenda ari ibintu yakoze kugira ngo abantu babimenye babimenyeshwe nge numva ahubwo Mutesi bakagombye gufata ya mbere akanabivuga kuko nicyo ese umpaste gikurongorwa gatatu none ubwa mbere amakosa yarari ku mugabo none bigiye guhita bihinduka ko Pastor Mutesi ari ufite amakosa ari wananiranye kuko agiye gushaka undi wa gatatu rero breakfast mbanje kugusuhuza wowe mukunzi wa Holy Breakfast Imana ishimwe yandinze ndetse nawe kaba yakurinze hanyuma twembi tukaba turi bazima Imana ihimbazwe niba uri umukunzi wa Holy Breakfast ariko ukaba utarakora subscribe najya ngo mbigusabe ubikore kuko icyambere ni motivation kuri twebwe tubategurira ibiganiro kugira ngo tubashe kugira imbaraga zo gukomeza kwategurira ibiganiro nkuko miro imbere yacu tuhafite umutumirwa ni mama pasteur tuguhaye ikazi murakoze cyane bakurikiye Holy Breakfast Imana ibaho umugisha nanye ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo yego nagira ngo mbere yuko dutangira ikintu cyacu cyose tuvuga ubanze uragize Imana kino kiganiro cyacu data mu izina rya Yesu ndagushimye ko uturinze aka kanya nsenge abadukurikiye aho bukeye naho bwije abo bose data ubabere umwami umwami n'umukizo w'ubugingo bwabo kandi urinde intambwe zabo zibirenge ubakomeze ndakwinginze data buja kugira ngo udutegurire mwami wanje amagambo meza y'ubuzima ashobora kutwomera no kudufasha atwubake yubaka amarangamutima yacu yubaka umuntu w'imbere mu izina rya Yesu ahasenyutse ongera uhubake Imana data abadukurikiye bose bahora bakureba iyi cano ndabasabira umugisha kugira ngo bajye bahora babona umugisha kandi bahore bagukirwa muri byose bisabye nize mu izina rya Yesu amen amen twagushatse tukuzi nk'umushumba umushumba w'itorero ndagira ngo tuganire uyu munsi turaganira ku bintu bijyanye n'imibereho ndetse n'ubuhanuzi tumaze igihe twumva hari ibintu byateye mu madini n'amatorero aho usanga mu byumba bitandukanye mu butayu abantu batandukanye udutsinda tw'abantu tugiye dufite abahanuzi hari ikibazo gikomeye mu ngo usanga umugabo afite abahanuzi be ugasanga n'umugore nawe afite abahanuzi be none ugasanga icyo kibazo cyamaze gufata intera ku buryo hari abantu batinyuka guhanura bakabwira umugore bati umugabo muri kumwe si uwawe bakabwira n'umugabo bati umugore muri kumwe si uwawe hari abantu twumvise ngo bagiye gusengera ku misozi ngo basaba ngo umugore ngo apfe ngo mana ngo ndasenze ngo umugore wanjye apfe kugira ngo kunde yiromariye undi akajya gusenga ngo umugabo wapfe iyo karite y'ubuhanuzi uri kumva mbere y'uko wenda nkubaza ibindi bibazo ubona bifashe intera ikomeye mwebwe mubivugaho iki nk'abashumba urakoze cyane akeshi ari igihe wenda nzaza nkigisha ku birere bitatu biturukamo ubuhanuzi umuhanuzi agira havuka umuhanuzi avuka mu itorero akarerwa n'umushumba ntago umuhanuzi ari ubyara umushumba oya umuhanuzi n'umuhereza n'umuryana ubutumwa yahawe ariko iyo mpano itegurwa mu itorero ikarerwa n'umushumba ni ukuvuga rero abantu benshi abanze kuba munsi y'abashumba ndetse bagenda batera imijugujugu abashumba bakavuga ko batabareze buriya hari igihe umuntu yihitiramo ukanga kubana n'umubyeyi ari igihe umwana yanga kubana n'umubyeyi kuko iyo akoze ikosa mureba ni igitsura ndetse n'inkona akamukubita yanyiza gahita bangombwa avuga ati reka nigendere njye kwikodeshereza cyangwa se nisangire bagenzi banjye muri ghetto tubana icyo gerero uzabugiye ukure gutyo kandi baravuga ngo ikiti kigororwa kikiri gitoya ni ukuvuga rero uyu mukozi w'Imana cyangwa se uyu muhanuzi hari ukuntu niba yari yaratorejwe mu butayu
azarerwa n'abanyabutayu kandi ni nko kuvuga ngo umuntu avukiye ku muhanda akuriye ku muhanda uwo muntu uko byamera kose ni umunyamuhanda hari mico hari umuco atazi hari ndangagaciro zimwe na zimwe adafite uwo rero nawe uyu muhanuzi uhanura atyo akeshi ntabwo abafite indangagaciro ya Gikristo rimwe na rimwe ntabwo aba yarigishijwe ngo arerwe noneho ahabwa umurongo uburyo umukozi imana abaho tubona Elisa imbere y'uko aba umuhanuzi yarafite umuhanuzi mukuru bitaga Eliya umuhanuzi Eliya rero babanaga yaje kumutoza kugera igihe Elisa nawe yaje kugira umutwe w'abana b'abahanuzi iryo ryari ishuri ry'abana b'abahanuzi ko Elisa yararisanze abo bana b'abahanuzi bakomereye Elisa baramubwira ngo dore shobuje ngo gukurwaho ariko uko yarazi cyo yavuganye n'Imana avuze ngo yenda biza ariko nimuceceke noneho birangira agarutse n'ubundi arabayobora bivuga ngo arafite umutwe w'abana b'abahanuzi ishuri ry'abana b'abahanuzi rero nuko uvuga ngo dufite abahanuzi badashaka kurerwa badashaka kwiga buri ari adashaka kurerwa ntashake no kwiga ni nayo mpamvu akora amakosa menshi ngeze ku cy'umugore mu rugo ufite umuhanuzi we n'umugabo akagira umuhanuzi we akeshi byose biva mu makimbirane biva mu kutumvikana nge numva gutunga umuhanuzi ntagari bibi kugira umuhanuzi ntagari bibi ariko ugomba kureba ni uyu muhanuzi koko ari umuhanuzi nyakuri uyu muhanuzi agomba kuba umuhanuzi wubaka adasenya ntago umwuka w'Imana asenya ubwo umwuka w'Imana arubaka ntabwo umwuka usenya ni uwa Satani ntabwo rero abavuga ngo uyu mugabo si uwawe cyangwa umugore si uwawe baba bakoresheje amarangamutima yabo kuko kuva mu itangiye ujya mu byahishuwe bose nubwo yaba atarasezanye mu rusengero nta hantu batwereka bambaye agatimba bajya muri grise gusezerana ahubwo barambagizaga imico baranyiza bakabana bivuga ngo no kujya gusezerana ni byiza ariko umuntu isezerano rikuru nyaryo ni ryaba abana mubaze kubyarana hahandi muba mubanye bari umugabo n'umugore ikindi nabonye ari imyuka kandi koko irahari yamanutse imyuka y'ubupfumu iyi ni imyuka yakoreye kuri iki gihugu cyacu cyararaguje kiraterekera uyu munsi abantu benshi banze kujya mu mana ngo bakizwe bamaramaze banze gukizwe ngo bamaramaze bananirwa gufata wa muco wo guterekera no kubandwa kwa kundi babikoraga ahubwo babyimurira mu nzu y'Imana rero nukuvuga ngo hari umuntu waje mu nzu y'Imana arasenga ariko ya myuka yiwabiramukurikirana ntiyigeze yihana kuko umuntu uzasanga imbuto yera zitajyanye n'izukije kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo uvuga iryo zina ave mu bidatunganye nibivuga rero ngo uwo muntu ibyo avuga ntago bijyanye n'ijambo ry'Imana wo n'umwuka umukoresha none ukamuhuza na wa muntu nawe ushaka kuraguza kuko abantu benshi ntago bakijya kwa bamenyaho hanze bajya ku mupfumu ahubwo bajya mu nzu y'Imana iyo mpamvu uzasanga bene umuntu uwo ashaka umukozi w'Imana ariko ntashe kugira ngo amusengere basengane banahugurane ahubwo agashaka ko uyu mukozi w'Imana amubwira ngo mbwira ikivuga ugasanga uri rwamagara umuntu umubwira ati Imana iravuga iki iravuga nange iki mwasengana kabiri gatatu ngo mbwira ikivuga ntago ari byo ahubwo umuntu murasengana gusenga no guti uko umuhanuzi ashobora guhanura akanakubwira ibiri byako ntibisohore ariko iyo mwamaze gusenga muratitiriza ko na Yesu yarazaga yirwaga daraga ku musozi asenga ariko akagaruka kumanywa agakora ibitangaza nicyo gicyo nabisobanura yego hari abantu bavuga bati bari abantu nuko akenshi usanga nk'abahanuzi bakunda guhanurira abagore ibyo bintu baba ari nk'abagabo cyangwa abasore bakavuga ati buriya nuko baryamana ashobora kuba afite amakuru ye ibintu nk'ibyo ngibyo kandi ubona bigenda bifata indi ntera abandi bakavuga ati nuko uwo muhanuzi aba afite inyungu usanga kenshi abantu bahanurira abagore babiyegereza cyane bakabaha ku mafaranga utuntu nk'utwo ugasanga nibo babatunze mbese ikaba ari nka tekinike yo kwinjira muri urwo rugo ngo abemo wowe ubona uwo mwuka cyangwa se ni iki gitiza imbaraga ibyo bintu kuba bikomeza gukorwa byose ni inzara uyu muntu ushaka gukoresha impano y'Imana nabi kubwiye kwironkera indamu Bibiri tubwira ko iyo uwo ngo abamaze kubona ingororano ye abamaze kubona ingororano ye abo rero ni ba bagabo batagira umutima bashukashuka abagore nabo abagabo b'ibigoryi bashukashuka abagore b'umutima bakabarya utwabo kuko Pawulo abihuguriye Timoteyo kuko mu bihe by'imperuka abantu baziguriza bigisha birari ryabo abantu bazaba bashkunda impiya bazaba birarira bazaba batumvira bazaba bafite agasuzuguro bazaba bati mbese bazaba bafite imico itandukanye icyo gihe rero
nibyo noneho aba basore we areba akavuga tuyu mugore akabakanda horoshye akavuga kuko akavuga ati nzaza ariko nzaza udahari mugaba adahari uwo muntu abafite umwuko w'amacakubiri kuko nta buhanuzi na bumwe ushobora guha umugabo ntubuha umugore nta n'ubuhanuzi ushobora guha umugore we kubuha umugabo abo ngabo rero babamo umwuko wo gusenya uwo ni umwuko wo gusenya navuga ngo abo byabayeho mwihangane abo bitaragiraho mube maso kandi ujye wiga kugenzura umuntu kuko impano y'Imana ntago igurishwa niba umusengeye nako niba gusengeye akarenzaho ibindi byo guca amafaranga byumenya ko uwo muntu yatannye ahubwo ntago agusengeye kuko ashaka kugusengera ahubwo agusengeye kuko ari cyumuha ikikwereka ko atazagukomeza gusengera nuko ibyo azagusaba n'utabimuha azahita kuboroka cyangwa se agute hari urugo rumwe batajyamo ibyo gihe nabibonaga kera ntarakizwa uko niho najyaga mbona abantu bava mu rugo hari nk'abantu benzi bajyaga bava muri nibature bakajya mu rugo rw'umudiyakoni runaka kagera saa 12 n'igice abwo bakicara bakanywa icyayi akarya ibya saa sita n'ibya nimugoroba bwagera mu masaa 9 yarangiza ati atereka dusenga Imana dusengere gutandukana bagasenga kongera akajya mu mwuka akongera ati ndumva Imana yongeye kumbwira bakongera bakagana kunya bakavuga undi muntu banza akavuga tumva ati ndumva Imana ikikomeza agahita aririmba indirimbo agategeza ibiryo bya saa ngahe by'imugoroba ko bishya nabyo bakabisangira ibintu nk'ibyo uwo nguwo akesho ujya kubona ubone ni wa wundi ukubwira ngo nje kugusengera ariko Imana irambwiye ngo nyohereza tiki ese iyo mana akorera kuki itamuha tiki birashoboka ko wowe ubwawe wayimuha ubitwe ku mutima wawe ariko uza kukubwira ngo inyeretse ibi kandi impatike nze mbikuremo numva atari ibyo ahubwo ashobora no gusenga agategeka aho ari bikagera gute bigasohoka rero kuba ya wahesha umukozi Imana umugisha ni byiza ariko nanone ako kantu ko guhora agushakaho ikintu rimwe bituma bagoreka ubutumwa bwiza kandi usanga kenshi bafite ubuhanuzi bumwe bahuriraho bose ugasanga ubuhanuzi yahanuregewe nibwo ahanurewe Claude nibwo ahanuriye n'undi bose akabazenguruka muri ubwo buryo abo rero ni abahanuzi b'indi urakoze cyane ntabwo ndibuze gusimbuka iki kiganiro hari inkuru twumvise ni ikiganiro cyatanzwe n'umupasiteri mugenzi wawe witwa Pastor Claude abantu bumvise yavugaga ko Imana imuhaye ubutumwa kuri Pastor Mutesi mu byukuri ubwo butumwa ndatekereza ko nawe wabwumvise havugwa ibyo abantu bajyanyeyo bivugirwa kuri televiziyo ndetse nuko wenda Imana ishobora kubishaka ko yiromaria mbese iriya message bwo twari turiho tuvuga ibijyanye n'ubuhanuzi birakwiye ko imyitwarire nk'iriya kuba pasteri ikorwa nyine ntago bikwiye kuko icyambere niba yarahawe ubutumwa bwa Mutesi yagombaga kumushaka kuko Pastor Mutesi ni umuntu uzwi nta muntu wabura nimero ze yagombaga kumushaka akamuha nimero ze akabimubwira buryo bumwe rero niba koko Imana ishaka ko yongera agashaka nkuko ko ntago mbizi jyewe mperuka yarashatse mperuka ko nzi a divorce umugabo wa mbere nzi anafi anakora n'ubukwe nubwo nta butashye ko bwarabaye n'umugabo wa kabiri bivuga rero niba Claude aje akavuga ko yatandukanye cyangwa se agiye kurongorwa n'undi mugabo wa gatatu bivuga ko yashakaga kwerekana ko yatandukanye nawe nge numva rero niba Imana yari mutumyeho yagombaga gusanga Pastor Mutesi akabimubwira nk'umuntu ashobora kuvuga ati Imana nubwo uri muri runo rugo we nk'uko Imana yabimusanze ikabimubwira akavuga ati nubwo uri muri runo rugo rwa kabiri ahubwo irashaka ko wongera ugashaka bwa gatatu Imana ishobora kubishaka bundi nge ntago nemera ko Imana ibishaka ntago nzi uko yabivuze niyo mpamvu nanjye mfite ikibazo sibyo ni nacyo kibazo namwe mufite yagombaga kwegera Mutesi nta nubwo uzise Mutesi we afite ikibazo mu rugo rwe se Mutesi we arashaka kongera gushaka ubundi nanjye icyo ari cyo kintu ndiho nibaza kuko Mutesi azavuga uburyo akunda umugabo we wa mbere kandi koko ni se w'abana be arabivuga agenda bisobanura agenda avuga n'ahantu uburyo yatsinzwe twese turamukurikira nge numva amakuru Claude yatangaje ashobora kuba ari ahantu yari ayazi sibyo yaje kuyashyira hanze cyangwa se kuko aba yari ubuhanuzi yagomba ko yarashatse Mutesi ba yari ubuhanuzi bwa Mutesi yazanye hano yabarakoze amakosa
yaba yarakoze amakosa nabwo kandi bibaye ari ibyo Mutesi n'ubundi bigomba kuzaba bigomba kuzaba ahubwo wenda ari ibintu yakoze kugira ngo abantu babimenye babimenyeshwe nge numva ahubwo Mutesi bakagombye kuba gufata ya mbere akanabivuga kuko kugeza ubu ngubu ntago Mutesi aratangaza ikibazo cy'urugo rwe rwa kabiri avuga umugabo wa mbere akavuga ubwiza kuvuga abana be kandi koko afite abana beza ni se ni papa w'abana be nge numva rero kuba umukozi w'Imana yaza akavuga amabanga y'undi muntu bitakwiriye hari ibyahoze bivugwa ejo bundi nahoze mbona junior witwa junior Giti no umusobanuzi wa filime ariko atanga ibisobanuro bavuga ko yashobora kubakundana na Pastor Mutesi ngira ngo mu minsi yashize nabwo hagaragaye ikiganiro Junior Giti yakoranye ikiganiro ngira ngo na Pastor Mutesi abantu babivugaho nabonye Junior ajya kubitangaho ibisobanuro ngira ngo hari nabavuyivugamo mu kubango hari byajyanywe yo muri ruri ya rugo kwa Pastor Mutesi ayo makuru wowe ubona ishingiro rya yari rihe cyangwa biganisha buryo bumwe bushobora kuko wenda ari uwo sinzi by'amafilime sinjya mbijyamo ngo mbimenye ariko ntago nzi ubusabana afitanye na Mutesi Mutesi ni umustari Mutesi arazwi kuba yakurana ikiganiro nawe biterwa n'ibyo bashaka kujya kuvuga sibyo ni uburenganzira bwe ntabwo Junior yashyizemo ikiziriko Mutesi ngo baganire nta nubwo Mutesi yashyizemo ikiziriko Junior ngo baganire bashobora kuba ari ibintu bashatse kuvuga bo kubwa kubwabo ruhande bashobora kubona bishobora gufasha societe ni uburenganzira bwabo kuba Junior yajya gusura Pastor Mutesi aho bawinje muri vie privée y'umuntu sibyo ni uburenganzira bwe twese ntago abadusura ruko ari abarokore icyo cyari kimujyanye ntacyo tuzi sibyo ariko nta nikivuga ko Junior ari umupagane shaka kwari no mukiristo wenda wa Pastor Mutesi byo ntago nta nicyo tunashaka no kubimenyaho uko yamusura uko ariko kose ikingenzi yamusuye sibyo gushaka kumenya rero dugira ikibazo cy'abanyarwanda umwuka w'ishari tugira umwuka w'ishari tugira umwuka wo kuzimura wabyumva kuko ibintu ajyayo ntago yatumiye itangazamakuru nta nubwo yabwiye abantu ngo ngiyeyo kuba rero ugiye kuvuga ibyo Mutesi bamushiriye nicyo nuwabimushiriye kuba yamuha impano nge numva nta kibazo gihari niba ari inshuti y'umuryango akaba ari inshuti y'umuryango asanzwe ajyayo akaba yagiyeyo ko tutabonye umugabo waza kumwinuba sibyo yaza kuba hari ikibazo umugabo Mutesi ari kwinuba akavuga ati madam sinshaka iyi nshuti yawe ariko uyu munsi niba kuba umuntu yafata ibintu akajya gusura umuntu ntabwo ari ikosa nundi wese yagusura nuwa buse ntashobora kuzitsinda ry'abayisilamu ryitandiye bambaye n'utugofero sibyo twose bakaza mu rugo rw'umupasiteri bakaza kumusura kandi banikoreye ubwo se bizavuga ati uzarangiza uvuga ati ni haramu uzatokesha se koya biterwa n'umubano bana na wa muntu rero keshi tuba tugomba kwirinda kwinjira mu buzima bw'abantu kuko ntabwo tuzi uko abantu babayeho buri yakereka ikintu nyirubwite yashyize ahagaragara niyo mpamvu tuzahora twigira gute twisobanura gusa mbona hari umwuka w'ishyari uba mu gihugu hano ku bantu banyarwanda bagira umwuka w'ishyari kiri umwuka wo kuzimura kandi bitakagombye kubaho kuko umuntu ni mugari umuntu ashobora kuguha imodoka iko yagukunze none se umugabo naguha imodoka nk'ubu ngubu umuntu w'umugabo akande bakankunda urugero sibyo kambwa ati Pastor Fani nguhaye imodoka wenda nanasenga sibyo ndayiguhaye urugero wenda imodoka inzankiza kugenda ku kamoto nkagenda nkabwira umugabo n'umugabo runaka mpaye imodoka kandi akayizana n'umugabo ahari tukishima nzayanga ngo nuko ari umugabo uyimpaye wabyumvise ikibazo ni ikintu gikorewe mu rwihishwo cyangwa se ikiri inyuma y'icyo kintu ikiri inyuma y'icyo kintu rero nicyo kibi nitumenye ikiri inyuma y'icyo kintu kibyije inyuma nicyo kizaba kibi ariko kuba yakorana ikiganiro na Junior nta kibazo kuko nibo bafite uburyo babanamo kuba yamuha impano icyo yamuha cyose nta kibazo yego biterwa n'umuntu ko umuntu wese ushobora guca ahantu kandi umuntu rumwe muri star n'umuntu w'umustar abwira tereka twifotozanye reka tuvugane reka nganiriza gutya ni nkuko twese natwe mujya gukemuka mukaduhamagara muze mukadutunga kamera ngwino uvuge kuri iki kintu cyavuzwe na runaka ariko hari n'ababikora bashaka ngo agatwiko numva atari byo bikwiye ku murimo w'Imana ngiye numva umurimo w'Imana dukoze Imana dukeneye kugira ibanga gira ibanga rikaba ryiza ibanga ry'umuntu ukarinda ubuzima bw'umuntu ariko nawe
nushyira ubuzima bwawe hanze bizatuma abantu binjira muri ubwo buzima bwawe bitume bareba yukinguye imiryango umuntu arinjira yo yinjiye kandi areba imbere akaza avuga amakuru ari imbere rero birashoboka ko uyu mugabo wavuze ibi afite aho yabikuye abaye atarafite aho yabikuye ngo aze kubitubwira abadutegure akaba ari yerekwa koko yagize akaba ataribwiye Pastor Mutesi yabarakoze amakosa kuko wabumuhemukiye cyangwa se n'umugabo we ese uyu mugabo wa wumva ko Mutesi agiye gushaka undi mugabo wa gatatu urumva utamusenye ese buriya ntabwo byafatwa nko kuba ari uburyo bwo kwinjiza umwiryane mu rugo kuko niba hariho imbaraga nibyo twahereyeho kare umuntu agahanurirwa ngo umugore si wawe umuntu akajya gusenga ngo umugabo wapfe akunde yiromariye undi mugore cyangwa umundi mugabo aho ntibyaba bigiye noneho guteza umwiryane mu rugo kwa Pastor Mutesi bitewe n'ibi bintu Pastor Claude yavuze ya birashoboka umwanzi iteka urashaka aho yinjirira kugira ngo asenye ariko numva Pastor Mutesi namubwira ngo komera kandi nkavuga ni we azi uko abanye n'umugabo we niwuzi fondasiyo y'urugo rwe ashobora gutegura umugabo we akamubwira ati mugabo mwiza aya magambo ntagukomeretse kuko urazi ko hano baramvuga ni umustari kandi abastari baravugwa baravugwa uyu mugabo nawe ntiwagombye gukomeretswa nayo bamuvuga ahubwo wige kugenzura umugore wawe nawe umugore wawe nawe madamu mubwira uti kuba June yaraje mu rugo cyangwa se wendera na hamusanze nago tubizi wendera na mwaki buri abagabo benshi ntago bakunda kujya kuri social media ariko se umuntu yakwibaza bibaye ari byo uri huvuga wenda ko byabaye runaka ubundi nka Pastor Claude ayo makuru yabaye yarakuye buriya abantu nanjye nicyo kibazo burashobora kuba afite abantu yabikuye ahuko kako nakantu mugomba kuzabaza Pastor Claude mukamubaza nk'abanyamakuru wayakuye kuko nge ntago nzayakuye ndasubiza uko mbyumva nuko mbibona sibyo cyangwa wenda ni wa mwuka wera wabimuhishuriye na cyane ko avuga ko ari yerekwa yageze ariko ntekereza ko ubundi iyo umuntu agize yerekwa afata igihe cyo kurisengera kandi kindi iyerekwa niba ryaryerekeye kuri Pastor Mutesi ntago ryarebaga kujya mu itangazamakuru ngo umunyarwanda bitanareba nawe abimenye ntekereza ko hari uburyo byagombaga gukorwamo kandi by'ibwibanga byaba ari nibisaba Pastor Mutesi kubisengera by'umwihariko agafata igihe cyo kubisengera urakoze nanjye nicyo mvuga gusa icyo navuga navuga ngo Mutesi senga umenye ko ibyo byose ndafite icyo bifite icyo byuririyeho ariko nawe ube maso ahanga ni ubonera inshuti n'umwanzi ukamenya n'umukunzi wawe rero Pastor Claude na ibyo yavuze kuba yarabivuze yagombaga kwibwira nyirubwite nk'ukiriye kuko iyerekwa urabanza ukarisengera nk'uko bivuze ica kabiri urigeza kuri nyiraryo nawe akabanza akarisengera kuko birashoboka ko kuko gutandukana kw'abashakanye kubamo mu nzira nyinshi birashobora kuwa mbere bakoze divorce ariko kuwa kabiri batarakora divorce wenda kuri abonye wa gatatu birashobora ko yanapfa ariko si cyo mwifurije nabwo rwabo rwa gatatu rukazamo ariko numva ibyo nabyo yakagombye kubibwira Mutesi ko Mutesi nibuzi uburyo urugo rwe ruhagaze kandi nabwo yarabaye hari uwo yabiganirije akaba yarabivugiye ku Pastor Claude nabyo bizaguha Pastor Mutesi kugira kumenya inshuti ugomba kuganiriza n'utagomba kuganiriza ariko ibyo byose ni bikwegereza ku mwami ni bigira ngo usenge kuko uryo niyerekwa ritakagombye kujya mu itangazamakuru niyerekwa rikomeye aho umuntu nka Mutesi w'umustar uzwi uzuvuga byiza ugira amagambo meza akora ku mitima y'abantu benshi akongera uyu mukristo uyu muntu uhanze amaso Pastor Mutesi wumvise ko agiye gushaka umugabo wa gatatu uyu muntu arakomeretse bigiye gutuma Mutesi agiye kwisobanura hejuru y'iyerekwa nyiri guhabwa iyerekwa ataritanze mu gihe yagombaga kuritangamo rero ni ukuvuga ngo mwega abadukurikiye ndagira mbabwire ngo mukomere kandi ntimugire ibyo muhangaye muhungabanywa n'ibintu bimwe ndabizi ko bimwe biba bituma museka mwishima ariko ibyo byose ntago byabikwiye kuko uyu mukristo ugiye kubona pastor agiye kurongorwa ubwa gatatu wumvise amakuru kandi bivuzwe n'umupasiteri biratuma avuga ati buse koko nibyo ese uyu mupasiteri agiye kurongorwa gatatu none ubwa mbere amakosa yarari ku mugabo none bigiye guhita bihinduka ko Pastor Mutesi ari ufite amakosa ari wananiranye
kuko agiye gushaka undi wa gatatu rero numva ahubwo aho nk'umushumba ari kumusanga kanamugira inama kanamaze se Mutesi ufite ikibazo mu rugo rwawe tuganire cyase tugufashe ibyo byose nk'umuntu ukunda kandi Mutesi akeneye abarabana n'umuntu ubana n'abantu neza ubana rero aha kantu numvaga katari gakwishye numva uyerekwa ry'umuntu igihe Imana yaguhaye yerekwa ikaguha n'izina ry'umuntu rishyire nyiraryo iryo taguhayeho izina ry'umuntu risakaze hano twese kuko nanjye ndarikeneye nkeneye umuhanuzi kuko nanjye nkurikira cano kakurikira ubutumwa bwiza bw'ijambo kakurikira n'umuhanuzi wavuze ngo Imana irambwiye ndacyumva cyane kahita mvuga nti mu buhanuzi avuze Imana nanjye impaye mu buhanuzi bwanjye icyo ricyo dukeneye ariko Imana izi Pastor Mutesi izi n'umusatsi we izaharara izaho ataha izi naho arira aho yamusanga ikamubwira ubona utabasha kugera kuri Pastor Mutesi wa muteza Imana Imana yaryama nzi ko avugana n'Imana yaryama Imana ikaganira nawe yamara kuganira nawe kabari icyo mu kibazo ndagushimiye cyane Pastor Fanny gukora clarification ku bibazo bya Pastor Mutesi na cyane ko ari umupasteri mugenzi wawe ntekereza ko hari n'inama ukwiye guha abantu bahanuzi kuko ntabwo ari Pastor Mutesi wenyine bibayeho biba no kubandi hari abantu benshi ibyo bintu usanga nk'umuntu mu rusengero yagiye gusenga ari kumwe n'umugore we umugabo aricaye umuhanuzi araje ntabwo azi ko umugabo yicaye muri iryo teraniro agahita muhanurira mu iteraniro ngo Imana iravuze ngo umugabo ufite so wawe ngo iguhaye undi mugabo umuntu afite abana bane cyangwa batanu cyangwa n'abarenga niyo yaba afite umwe yabyaranye na wa mugabo ese urashaka kumbwira ko azongera agakunda wa mwana Ese washaka kumbwira ko nataha akajya mu rugo umugabo wumvise ko umugore wewe taruwe kandi agiye gushaka undi mugabo ibi bintu ubundi ubona bituruka kuri inde ni satani na antikristo uri gukora mu buryo bweruye mbese biri gukomoka yo ubundi byose birimo ariko harimo no gushaka ari abantu bazi ko bagenda kujamba bango nifuza impano wifuza y'ubuhanuzi babonye buri muhanuzi aremerwa nta nahantu muhanuzi atagera ariko binjiriye mu mpano y'ubuhanuzi bituma bakora amakosa ari naho bariho bibira ari naho bariho bavangirirwa rero niyo mpamvu usanga kesha abo ngabo abikoresha nk'iturufu yo kujya niyo mpamvu uzasanga ashaka kubaza ejo bundi nagiye gusengera ahantu hari abantu twaye tujyanye ariko bitewe n'aho twaye tujye gusengera hari uburyo nambuyemo alliance muri iminsi narananutse cyane ariko bituma abantu umuntu wese ashobora kunyibaza none umuntu aramamagara umuhanuzi bari ku kagurupe arambwira ngo ufite umugabo ndaceceka ni kubera iki ngo nyine nsubiza ndamubwira nti ntawe mfite ngo Imana iguhaye umugabo ndangije ndamubwira nti ntarahari ntariko ntago turi kumwe arambwira ngo Imana irinze indwara ikomeye umugabo wawe iyo mana se irinda kubaza kufite umugabo ufite umugore ntabwo akagombye kubimenya nk'uko abahanuzi ugengwa na banyirawo kandi mbere y'uko iyerekwa riza iki ndakivuga kuko nanjye ndiwe mbere y'uko iyerekwa riza rirabanza rika tinda mu bitekerezo urumva iyo umuhanuzi aguhanuriye akakubaza ngo uri iki abagira ngo areba hakandira iyo umubwiye ko utubatse abona kuri umukobwa wagumiwe akakuhanurira umugabo iyo umubwiye yuko umufite akubwira ikibazo hagati yawe n'umugabo ko abantu benshi bazi yuko hagati yawe n'umugabo hari ibibazo bazi ko mu ngo byacitse ese wowe nigeze kuganira n'umupasteur witwa Pastor Peter Musisi avuga ko muri gahunda ya antikristo harimo gukuza uburyo bwa witchcraft cyangwa se uburyo bw'ubupfumu hakakura abahanuzi b'abapfumu ku buryo bahanurira abantu ibintu bisa nko gupfumura ese iyo urebye abantu buryo bw'imisengere uburyo bw'imihanurire ndetse n'ubwo buryo babanza kujya kukubaza neza ni nk'uko umupfuma abanza kukubaza mbese umwanzi wawe se nta muntu muturanye mwangana ibiki n'ibiki wowe ubona mu byukuri uwo mwuka uva hehe uyu mwuka wose nyine ni umwuka w'ubupfumu ukuturuka ku bakurambere bakurambere ntabwo abantu abadukuriye barapfuye ntabwo bagera ngo baterekere ya mizimo none iri azamuka iri ku gasozi
yisanze muri wowe hatarimo ijambo ry'Imana rihagije irakwataka kandi ije kuyobya ko nigeze kubivuga inshuro nyinshi ko hari umwuka ugiye kumanuka ugiye kwangi ugiye kwica iyobokamana usiribanga igitambo cyera usiribanga abakozi bimwe niyo mpamvu ubona abakozi Imana bishe ari abantu baro basirikira beshi bagatukisha izina ry'Imana degatukisha umwuka umwuga w'ubupastoro kuko umpastori nyakuri arahari kandi adashobora kugenda ngo asakuze anavuge nibibi bya mugenzi we abo rero barahari nuko uvuga rero n'abahanuzi nibo baza akaza kubaza gutyo rwanga ubuhanuzi akeshe buturuka mu bitekerezo buraza bugatinda muri wowe kugeza igihe buzana ishusho igaragara busobanura bugahita bunakoreka ko wubatse cyangwa utubatse nubwo butakwerura ariko arakantu gato buzanaho gahuza na bya bindi bya wa muntu ntago arinda kukubwira ngo ntago nubatse kandi agaruka ati ntitubanye neza none ahita kubwira ngo imukijije indwara ubwo nubuhanuzi bwo kurisha sibyo bwo kurisha no kugenda rero icyo ni ikintu mwebwe ukeneye kubanza ukamenya ukagenzura uwo mwuka urahari kandi urasenye urahurasenye itorero rega buriya koroni taraza bari bamaze kuba beshi binjiye mu matoro bazagwaga dusenyira amatoro rwose kamwakira kubwira bafite ubutumwa bwiza kasoma gace kame k'umurongo wunda kiruka akiruka kazunguza abana kakubita kubikuta kagwita kubuda wunda kaza kamwongorera nza kambwira ati wowe mbere yuko dutaha undebe nta kindi yataguteranyije n'umushumba aracara akavuga abo nibo bahanura ko abashumba bagikuzimu ntagaruko baba bagikuzimu ahubwo nuko hari mikorere we akora gute niba uri umuhanuzi nyakuri ukavuga ngo kanaka gikuzima yaragukoreshe kuki we wemeye ko wari ufite umwuka wera muka w'Imana kuki wemekana akagukoresha nukubera ko rero utabaye maso Gehazi yashatse kwangiza izina rya Elisa Elisa ntiyamwemerera kubera kwese asubira inyuma Elisa yanze ibiguzi bya Namani biba ngombwa ko Elisa asubira inyuma ajya kubyaka nako Gehazi ajya kubyaka ariko Elisa arangije amubwira muri authority arafite aravuga ngo ibibembe bya biri kuri Namani bikujyeho bivuga ngo dufite abantu bafite ibibembe bahanura bafite ibibembe bavumwe n'abashumba babashumbaga kwera ko barababwiye ati dorurahanura nabi waravangiwe genda ndaguhagaritse ni gute ubundi itoro rigutenga warinze ugakomeza gushaka guhatana kugira ngo ube ibyo byose ni ibintu mugomba kuba maso kandi mukareba kujya mwiga cyambere umuntu uzakuvumura umuntu uzaguhambura akaguhishingano baraguhambira hari nawe numeze nkawe byanga bikunda icyo hari umwuka n'umuvumo kugenda ugahanura umuvumo ufite ugabwirizo umuvumo ufite icyo gihe uragusenya nimwe nari mushora gukora Imana hari akagozi katacitse hari akagozi satani akagutegera kurubyaro cyangwa gutegera kurushako ugakorera Imana neza ariko urugo rugasenyuka kugira ngo ashyire hanze urugo rwawe ko niba waje kunshumba kandi uwo urwawe rwarakunaniye biragoye kugira nange unyubakire niba ushenye rimwe kabiri gatatu kane umusurongo n'umunyarwanda ushatse umugore w'umunyarwanda ejo ushatse umurundi kazi ejo bundi uturiye ku mugande ejo bundi biranze ati nimukiye muri Kenya Kenya ugiye gushaka umunyakenya nawe icyo cyose nubwo ukorera Imana haba hari daimoni iri irahantu mu rushako mbere ku deliver abandi nabo ugomba ku kwikorerwa ukanzuka kurwa deliverance yo mu rushako rwawe kandi cyari cyane n'ubusambanyi bukorwa n'abantu b'Imana usanga ufite source muri famiye yawe aho ngaho rero niho hari ikibazo niyo mpamvu uyu muri iminsi dukeneye kurebera agakiza kawe mu rugo rwawe ntago ari hano kuri social media ntago Jeffa ni ngomba kuza mvuge ngo ndi mwiza imbere umugabanya ntangira ubuhamya abo mu rugo bantangira ubuhamya no mwitoro bantangira ubuhamya nibo bizagaragaza ko ndi umushumba nawe ku umushumba kuri social media ukaba umushumba mwiza kuba diaspora ariko abari mu gihugu cyawo ntubabera umushumba mwiza umugore wa ntumubera umushumba mwiza giye umugabo wanjye n'umushumba wanjye nubwo twashakanye ndi umushumba na warundi ni umushumba wanjye kuko ni agomba kunshumba akanshumba neza aho niho anshumba kabona imbaraga zihagarana kuri kamera icyakabiri abakristo ba mbere n'abana bacu tubyara mu niho tugomba kwiga kubashumba ntabwo tuzabyara ba potre n'aba bishop n'aba profete muri church
tutababyaye mu rugo rwacu. Ngomba guhera kubana abahungu banje n'abakobwa banje nkababyaramo abaki nkababyaramo intumwa n'abahanuzi. Rero twebwe tufite abashumba ashaka kubyarira hanze iyo ni inzoka. Inzoka nibyara mu gihuru ikajugunyaha bakarererwaho nga mushumba mwiza agomba gushumba be mu rugo rwe akabasigasira. Byibuze akava mu umwe uzamukurikiza. Ndumva ruko ngo nabise. Ndagushimiye cyane. Wenda ntarubwo turi buze gufata ibindi bibazo byinshi ibisigaye nzangira tugutumire tuganireho kuko ufite bagaje nini ushobora guhuguramo abakozi b'Imana. Noneho ndagira ngo dusoreze kuri iki. Yabari Pastor Claude, yabari Pastor Mutesi ndetse n'abandi bantu bose bumvise biriya bintu urababwira iki? Pastor Claude na Pastor Mutesi baraziranye bazahure bagaruke banyomoze ibi bintu kuri social media. Kuko nagaruka nabonana na Mutesi, Mutesi bakaganira akavuga kuri ibi bintu nibyo bizakura igikomere cyangwa se imvugo babwiwe mu matwi y'abadukurikiye. Kuko Claude nagaruka akabisobanura uko abyumva n'utse akomeza tubyumve ko ari bya Claude. Mutesi naca irya akavuga ko ibyahanurira atari byo tuzabyumva gutyo. Ariko nibahura bakicarana umwe akavuga ati biwahanuye wagombaga kubimbwira cyangwa se bikarera nabyo bizaba byiza. Ariko nabyo bitabaye numva ntacyo bitwaye. Mutesi nasenge na Claude nasengere Mutesi amusengere ariko se aramusengera urugo ariko nibasengane bazafatana igihe basengane sibyo bazafata igihe basengane bashake n'abandi bashumba bafatanye bakoriye uwo munsi bavuge ngo numunsi twiriwe dusenga we kuko we ahagaze heza azasengera Mutesi Mutesi nawe asengere Claude na Claude nawo bashuma nabo basengerana. Numva dukwiye kwikorana imitwaro kandi natwe turabasengera. Ndumva nanjye ngomba tugomba kubasengera kugira ngo babe abashumba beza baragira ubwoko bw'Imana kandi babuganisha mu ijoro kuruta ahandi hantu. Urakoze cyane. Ndagushimiye we waruteze amatwi iki kiganiro cya Holy Breakfast TV. Niba hari ikibazo ufite cyangwa inyunganizi wabiduha muri comment. Kandi nagira nkusabe ukore subscribe. Kuko niba ukurikirana ibiganiro byacu ni byiza gukora subscribe kugira ngo bijye bigaragara ko dufite abantu badushyigikiye hanyuma ugisangize abandi ntacyo bitwaye kugira ngo haboneke motivation kandi ibiganiro bigere kuri benshi. Turagushimiye Pastor Fanny ko waduhaye umwanya ukabana natwe twahirukana gakera. Imana iguhe umugisha. Ya murakoze kandi nanjye mujye munkurikirana kuri Pastor Fanny official. Iyo niyo channel nshishamo ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana n'ubuhamya bw'abantu bamwe ariko cyane cyane ubuhamya bw'urugendo rwo gukorera Imana. Aho niho twubakira imitima y'abantu kubwa ijambo ry'Imana kandi dutegura abantu akwa abizera bashya bakora n'urugendo kujya mu ijuru. Amen. Hanyuma nagira ngo nyemerere usenge Imana kuko ikiganiro tuba dukoze kiba ari ikiganiro gikomeye kizagera ku mitima ya benshi abantu benshi bazacyumva. Hanyuma usenge kugira ngo Imana igerekeze. Mana yacu turagushimiye tukweretse abantu bose bakurikiye Holy Breakfast kugira ngo data ubagire neza babone ijambo ry'ubuzima umutsima w'ubuzima babyuke baramya bahimbaza ababyutse aho bwije data birirwe abafite akanyamuneza. Abari badukurikiye rero ndabasengiye kugira ngo ubahe umutima mwiza wari uri muri Kristo Yesu wa mutima wo gutsinda icyaha wa umutima wo kutavangirwa wa umutima ubahuze n'abumumaro ubarinde ababavangirwaho mu izina rya Yesu. Afite ibikomere bakire kandi abarwayi bakize ndetse n'abari mu nzu z'imbohe bahe kubabohore. Dusengeye abihebye bose kugira ngo babone umunezero uturuka muri wowe. Dusengeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mwese Imana ibahe umugisha.